Igitondo cyiza cyane kuri mwe gumwese mukomeje kubana na Radio Isango Star 91 nibice 5 ndetse ni 105 nibice 5 tubahaye ikaze mwese aho dukurikirerere hose abari mu majyaruguru abari mu majyepfo y'iki gihugu hanyuma abari mu burasirazuba ndetse no mu burengerazuba abari mu mujyi wa Kigali mwese reka tubasuhuze hanyuma twongere tubahaye ikaze muri cya kiganiro cyanyu kandi cyacu cyitwa Rayon Time ni ikiganiro gitangira kuva ku isaha y'isayine kugeza ku isaha y'isatanu mbandi kumwe na Ruben Ngabo abayicaye ameze neza cyane arimo arasoma utuntu twinshi tugiye dutandukanye ariko nanjye nuko hanyuma abari mu modoka zigeze zitandukanye muri kuzenguruka mu mujyi wa Kigali mwese reka tubasuhuze hanyuma abari mu masoko agiye atandukanye namwe muri guhaha reka namwe tubasuhuze hanyuma reka tunasuhuze cyane abantu mwese mwa mudukurikiye ariko mwiyicariye mutuje mwibereye mu rugo mumeze neza hanyuma Elia iradukunda atikaze Ruben Ngabo na Wasiriano Kicukiro Ganga turi kumwe ni nk'ibi navuga ngo nawe yicariye ahantu amwe ari kudukurikira tuje hanyuma yitwa Ndatimana Hamid ati mwaramutse neza Wasiri na Ngabo ni Jamila Inyanza tubahaye ikaze hanyuma na Deje Kizere ati karibu ati nsuje inshuti zidasigana kandi zidasigana Rayon Sport hanyuma yitwa Habakurama Ezekiel ati tubahaye ikaze ati n'umutumirwa twamwakiriye hanyuma Ingabire Charlotte ati sound is good yego rwose hanyuma Uwimana Claude ati Wasiri okay ni kamana mu ruhango urakoze cyane hanyuma urukundo Ferdinand ati morning tubahaye ikaze kandi turabakunda muze mudutema makuru ya Murera Waramutse neza Rubeni Waramutse neza Wasiri meze gute Enda mahoro nawe Ndaho ndakomeye inshuti zidasigana sura zize Nizihe inshuti zidasigana buri abamo ba munyakazi Sadate Mhm Abantu bitwa ba Murego Filimoni Mhm Abantu bitwa ba Janine Mhm Harimo abantu bitwa ba bande bande di ko numva mbazi benshi Ariko ni abantu bishyize hamwe cyane ba support higanjemo abantu bo muri za Dream Unity fan club buriya nabanje kwibaza niba ari inshuti zidasigana kuko gusigana no gusigana nabyo kandi birashoboka ni ibintu byakwandikwa kimwe ariko harimo na Mimi hari umukobwa witwa Mimi ntazi yanjye yaratuye kugakira none ubu ngubu Kigali yaramunaniye yimukira za Rwamagana ajya guhiga higuzima aho bworoshye ushaka gusanga studio yose ari wowe wenyine umunsi muri studio abantu kandi ndi kuvuga abantu bo mu nshuti zidasigana cyangwa zidasigana sinzi ukuntu babivuga nyine ni wowe wenyine uzuwo mimi abantu baramuza ariko nyine mu ngo ku kakiru nawe yamuyoberwa hawaze arimo arazunguza umutwe ngo hoya ese ko nawe wamweretse yamumenya ati umeze neza nawe ndamahoro rwose umeze neza cyane hanyuma score uragaze siyo ya mbere score ijana ku ijana abantu barimo barayinywa birimo biragenda neza cyane kandi nawe niba ujunywa akantu katari 00 nyuza muyimire naho niba unywa 00 wakunywera ka panache ariko abantu banywa agasembuye nanjye ndimo twe twihitimo kwinywera score lager rwose niyo nzoga yacu hanyuma ngo uyu muntu yisomeye ku kabari ka score rayon ngo yabimeze bite amacupa atatu abarayawe irindi niryo score gusengerera rayon sport ukifatanyije na score bakagutama kabyeri kwera ko wahisemo neza yego ayo mahitamo yo kugurisha tu bahita bakongera indi mwe zikabenye kugira ngo ibintu bikomeze bigende neza wayinywa se buri saha ndabona abantu harimo banyandikira bamwe ngo naserukanye imyenda ya Kiyovu ndabona bishimiye kuba nambaye ibara ry'icyatsi kibisi oya Rayon Sport turayikunda burundu n'umweru turabukunda ariko se wakwambara ibara rimwe cy'umweru cyose kigashira ikindi kikaza ariko njye ndihangana akaruru ariko sha ukabya kurusha iki ndiyaranze akagomba kuba karimo bakoze cyane kuba bari kumwe natwe rero turanashimira cyane Ivan urimo kudufasha kuri technique haba ya FM ndetse n'iya YouTube terekiraho neza cyane score laga bakubwira uburyo ibintu byose bimeze neza nibara ni nakabyeri gafukari portable ndavuga gasko laga gatoya afite design nziza cyane design nziza rwose kano gatubundi kagenewe abakobwa aba bantu babasirimu badashaka gufata icupa rinini bashaka ku
fata akantu kari portable gato gato akatakatana wabyinana muri club abakobwa n'imyiryo yawe urayizi ibafata ka skola gato nge nkaba ndi ku kinini utagira ngo narakubonye waragaragaye rwose urumva kuko nge nkunda kantiti ikintu gifatika nanjye nsukamo mukira buri nshure eshatu nkaba ndimo neza ijana ku ijana turi kujyana ukaba utari guhamagara buri kanya ngo ariko se muri ntarimo mpamagara ngo wo upima nguvi oya ubwo umuntu utanyita no la club zo mu mugi wa Kigali yari giusanga ari numubyigano kuri comptoir kugira ngo ubone akabyeri bisaba igipfunze ibyo ngibyo byirinde wifatira ikinini niba uri mugenzi wanje cyangwa se bakozanira duto twinshi ibyo nabyo birashoboka ariko Skol Lager niyo nzoga nziza nzoga yo kunywa iteka ryose mu gihe ufashe umwanzuro wo kunywa ntabwo inyobwa n'abari munsi y'imyaka 18 ntabwo inyobwa n'abari butwara imodoka ntabwo inyobwa mu masaha y'akazi wowe amasaha y'akazi yubahirizwe abantu bajye ku murimo bakore hanyuma kuko na bibiri irabivuga ngo urumva habaho igihembo cy'umurimo we numara gukora aba aribwo wihemba wihembe ka Skol Lager apana kwihemba utarajya gukora ijana ku ijana ya hanyuma rero twihute se tuhite twinjira ku mutumirwa introduction urayimenyereye uko bigenda mbere na mbere reka tubanze tubwire burya ntabwo dupfa gutura abantu ibintu mbere na mbere reka tubanze tubabwire intego y'ikiganiro cy'uyu munsi kuwa kabiri kuri uyu wa kabiri kuri uyu wa kabiri w'itariki 21 z'ukwezi kwa gatanu tugiye kuganira kuki tugiye kuganira ku kintu kivuga ngo impano nshya abakinnyi bato bagize uruhare ki mu mateka ya Rayon Sport yabafashije iki ese Rayon Sport ikwiriye gukomeza kujya muri uwo mujyo uzi ikintu bita homogene imvange y'abakuru n'abato muri Rayon Sport ihurite bikazamura experience y'abato bikazamura intege z'abakuze bikabyara umusaruro gute kubera iki impamvu tugiye kubiganiraho muri ubu buryo ni ubuhe nagiye numva abantu benshi bavuga bati Rayon Sport niyireke kugura abakinnyi bazengurutse igihugu cyose bamaze imyaka 18 kariyeri kuko usanga ahanini ubushake n'inyota yo kuderivaringa mu mwenda w'ubururu n'umweru iyo nyota iba yaragabanutse wakwikoza ahandi kumva umuntu arakubwiye ati Rayon Sport sa academy mutayishuka muyipakiramo impinja zitaramenya gutandukanya ururo n'icyatsi impinja zitazi uburemere bwa badge iri ku gatuza kabo impinja zitazi izina Rayon Sport n'icyo risobanuye mu buzima bw'abanyarwanda ibyo ni ibitekerezo bibiri bitandukanye abo bantu buri umwe yafashe extremite buri umwe yafashe uruhande n'inguni arayiheza ese muri Rayon Sport hakwiriye iki the end of the time ukeneye experience the end of the time ukeneye impano nshya nibyo twari turimo tuganira aho hano ejo bundi turi kumwe na Migambi murimo mu mpingero z'ama ekipe uburyo akoresha abakiri batoye mu gutwara ibikombe hakaza n'abandi bakaba bakubwira ati na experience igira akamaro urugero ubu ngubu akazi gakomeye Toni Kroos Luka Modric barimo bakora muri Real Madrid ni ntagereranywa buriya jeyo niyo mvuga experience sinayigendera ku myaka cyane hari n'igihe ngendera kuri sezo umaze gukina ushobora kuba udakuze udashaje ariko byibura umaze kugira uburemere n'igufa muri kariyeri yawe urugero turacyavuga kuri Real Madrid umukinnyi witwa Thibaut Courtois ntabwo ari umwana anymore ahubwo ni uwafasha abari umunabe abakinnyi bitwa ba Nacho imyaka amaze muri Real Madrid yababwira ati ngiye mfite Champions League esheshatu dore twabigenje gutya kugira ngo tubigereho nabakina nabankina hari experience runaka iyo yari add-on kuri club sibyo ibyo rero iyo bihuje bibyara umusaruro ubwo wowe kuri icyo kintu uvuga cyo kuvuga ngo nari ntarasoze ntubara simbara mu myaka gusa yego mbara na sezo umuntu amaze gukira yego icyo nicyo gikora experience Donnarumma ntabwo wamwita umwana anymore ntabwo Donnarumma akiri umwana kandi mu by'ukuri imyaka afite nta nubwo ari myinshi Martin Odegaard ntabwo akiri umwana afite imyaka 23 yes ariko reba sezo akinnye sezo eshanu european harimo iza Real Madrid harimo iza Arsenal ubona ko ari umukinnyi umaze gufata irangi harande se umwana anymore never urumva icyo rero ikintu kiri buze kudufasha ni ukumenya iyo tuvuze abakinnyi bakiri bato
ntabwo tuba tuvuze impinja. Oya, Rayon Sports ikeneye abakinnyi bakiri bato bagifite inyota, bagifite ibyo gukora, bagifite ibyo guprova. Yes, bakanabavanga n'abafite experience bake, ariko bakaba aribo bake. Kuko nkuko twabivuze, ugiye kugendera ku by'imyaka usibye Modric na Toni, abandi bose baracyari bato muri Real Madrid. Uraza kubireba ubibone. Izi za Man City the same. Izi aya ma ekipe uraza kubibonamo umubare munini n'uburyo bari kujya ku isoko. Natanze urugero kuri Real Madrid, kuko niyo most successful football club mu mateka y'umupira w'amaguru. Ikaba na most successful football club mu myaka 10 ishize. Irajya ku isoko igiye gushaka kandi irashaka Kylian w'imyaka 24-25 afite experience. Banashake Endrick w'imyaka 17-18 ukiri muto ariko ufite impano yihari. Ibyo bintu nibyo mbona mu maso yanjye Rayon Sports kiri kwadopta, ikabishyira muri transfer policy, bakabibyaza umusaruro. Bigiye kuba ngo haje abakinnyi batanu b'imyaka 40 ejo bundi umuntu bya bindi bavuga ngo mediane Rayon Sports ifite imyaka 100 ko ari bato, akajya yerekana impamvu nabo barengeje imyaka 30 akajya yumvisha uburyo urebye nabi mediane ya Rayon Sports yagira imyaka 150. Urumva, hakenewe abakinnyi bato mu byemere cyangwa mu byange, hakenewe abana bashobora. Twatanze urugero rw'imyaka 8 ubu ngo bishize cyangwa 9. Rayon Sports yaguze abakinnyi 8 bavuye mu isonga, wabagarutseho ba Master, ba Sef, ba Kevin, ba Meya, ba Alexis Ndacyayisenga, bari benshi. Baza muri Rayon Sports bahahurira na ba Manzitieri bavuye muri Marine, nabo bubwo bwoko b'icyo cyiciro cy'abakiri bato. Nibwo baki graduatinga kuri level ya Academy. Now they are signing their first professional contract. Nibwo barimo basinya amasezerano yabo y'akazi ya mbere, ariko bagatangira muri Rayon Sports. Igikenewe so kugendera ku mazina wumvise kenshi. Igikenewe ni ugukora scouting nziza, aho gukazana abafite impano, kuko hari nubwo byageragejwe ariko byo ntibyatanga umusaruro kuko scouting itakozwe neza. Hari ama equipe manini akomeye yabigerageje hano i Nyamirambo ahita amanuka, reka naye kwirirwa mvuga amazina yayo. Baramutse neza rero. Urumva, ibyo bintu turaza kubibyaza umusaruro. Uyu munsi akayaga ndumva watangiye gushyuha. Uyu munsi mu minsi ishize twaganiriye n'umuntu ufite experience muri scouting, umuntu ufite experience mu gukora za transfer. Ejo bundi turi mu mwiherero twaganiriye n'abantu benshi bashobora kujya inama y'uburyo byakorwa. Uyu munsi twagize turatekereza turavuga ati ariko reka tuzane umwe none muri abo bakiri bato. Muri abo bakinnyi bakiri bato barimo benjoying ubuzima bwabo muri Rayon Sports. Byagenda neza, byagenda nabi buryo umukinnyi muto abagiserebura kuba yambaye jezi ya Rayon Sports. Iyo ni achievement. Iyo ni achievement kuri umukinnyi. Ntekereza ko ari inzozi ziba zabaye impamo. Ejo muri Kevin yaratubwiraga ati ngiye ndi mu myaka 8-9 numvaga nzakinira Rayon Sports. Ni si ngiye wabonye bigezweho. Niyo mpamvu ndi mu isonga ntatekereje kabiri igihe Rayon Sports yazaga kundeba. Hano twazanye umukinnyi ukiri mutoya ugaragaza impano yihariye mu mwanya akina, ugifite byinshi byo gukora no gukosora kuko aracyari muto, ariko yanaba inspiration ku bakiri bato bafite impano yo ku rwego rwo gukinira Rayon Sports. Yanagira ubutumwa genera abakunzi ba Rayon Sports batekereza inkweto irahenze. Ipantaro imeze ite Ruben ko ari wowe yireba neza. Yambaye ipantaro ijya kumera nka jogging nini y'umukara, ni imyenda ya basket cyane ubona ko yateretsemo, na iki gipira kinini cy'abara na vareze nini nayo. Wasanga hano uraho neza. Waramutse. Biragusaba kuyegera igira imbere gato. Aha, nkagurutse rwose. Umeze neza? Meze bon. Uraho urakomeye? Yego, ndashima Imana. Ntabwo ari kenshi wumvikana kuri mikoro za radio. Ntabwo nakumva ijwi rye ngiye kwegera mikorofone rero ni nk'uko ubona meze. Yegere gacya. Aha, nkagurutse. Aho ni sawa cyane none. Umeze neza? Meze bon kabisa.
wasira mfasha ngabanyirize ho gato kuri mikro ye kugira ngo noise igaba gutyo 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 aho ni sawa vuga twumve meze neza kabisa eh oyisa jya kure noneho cyane kurushaho aho ngaho gutyo ni bon aho ni bon Ivan aza kora kazi ke rero kangore urimo urabyumva neza nawe Ego. Ugo turakumva neza. Onanye ndumva risaba none. Roger ni gake abantu bakumva n'abantu baze kuri YouTube bakumve bakureba kubera ko n'umwana w'umuhungu wacu ari mu bo tubonamo kuzaba abana b'ikipe. Cyangwa yamaze kumwana wamaze kumwana w'ikipe se? Cyane. Ah wasiri. N'umuhungu ukiri mutoya mu myaka ariko umaze gukora sezo zingaho ngo muri Lyon Sport? Sezo ya kabiri. Ni sezo ya kabiri. Urateganya gukora zingaho muri Lyon Sport? Izishoboka kabisa ngomba kuzikora kuko ni ikipe nkunda nanjye. Ubwo rero tuguhaye ikaze. Tuguhaye ikaze mu kiganiro cyacu. Nibitekerezo ngewe ndaza kuba ndi kubireba neza. Ijana ku ijana. Tuguhaye ikaze mu kiganiro cyacu turi buganire ariko dushaka ko wifungura. Ukaganira kuko ari gece abanyarwanda bakumva uri umwana udakunda kugaruka mu itangazamakuru kenshi. Ntasaga arakora. Ishwi. Ni umunimero sisi si umuntu utsinda ibitego buri munsi ngo abantu baraza kujya kumusaba interview mubaza gukira gitego wagitsinze undi ntanatsindisha byinshi ngo bicare bamutuka ntakarita y'umutuku aba yabonye ngo areme iyo ngingo ariko ni umuhungu dushaka kuganira twumva ibitekerezo bye mbere na mbere reka tukuganireho wowe nk'umuntu mbere ko tujya kuri Lyon Sport urindi uruwahe ufite imyaka ingahe wageze muri Lyon Sport ute wabanje he mbere yawe murakoze nitwa Kanamugire Roger ndi umukinnyi wa Lyon Sport nkabanye na mu hagati football yanjye nayitangiriye muri United Eagles ikorera hari Kacyiru ubwo mu rugo ni na Kacyiru ni na Kacyiru niho mvukira buryo uri Kamugi ndi Kamugi narinzi kuri nk'umu ya Bugesera kuko ngise ngo akinye muri za Heroes yego nakinye muri Heroes nyiva ubwo Kacyiru none yisenge muri Heroes wari umu mediateur se nubundi wo kuri uwo mwanya yego nakinaga gatatu cyangwa umunani yego muri raho go Kacyiru muri yo centre itozwa n'umutozo bita Kanute nyuma yaho 2017 nibwo Heroes yambonye njya mu academy kabo nyina mu academy nk'imyaka ibiri nyuma tujya mu cyiciro cya kabiri bakana mugire Roger n'ugomba kujya muri Mediane dutsira pere ibitego bitatu niwe wafunguye sezo ntabwo ukiri umwana Roger ntabwo ukiri umwana abariyo babyige babimenye ko umukinnyi yitwa umwana kubera kubura experience ubumaze kuyibona hakenewe ihubwa abandi nkawe ndabeshya yego ntabwo nyiri umwana bye ibyo bavuga ngo ndi umwana nta mwana ujya mu kibuga izo seze byiro abari nyinshi cyane kuko urumva no mu cyiciro cya mbere nakinye muri Rose nza muri leyo gukina izo match zose rero ntabwo ubukira umwana rero ngiye narakuze ngiye mbona narakuze umuntu nyita umwana ahubwo ngiye na nubwo binanshimisha ubwo twakwita ukiri muto aho kukwita umwana ukiri muto ahubwo ubundi kapiteni wa ekipe aretse kunsereza ngo harantu yumvise banyita umwana yarakubeshyeraga se barano ngo yumvise banyita umwana hari gihe njya mwotsa nanjye turimo duserezanya uriya Kevin inshuti yanjye akambwira atumeze gute wa kana ahubwo se kana mu wiye buryo kwiri wari umuryango utunze se umuntu yumvise ngo ari kuvanga ngo uriya mwana w'umunyamakuru hari habayeho ikibazo cya sound gatoya kuri YouTube ariko ndabona bivambwira ko ibintu byakosotse bimeze neza yagarutse imeze neza cyane kabisa okay reka twigendere rero uvuye muri Heroes Lyon Sport kuri scouting ya Pashao wanagize uruhare mu gu-scouting abandi bana benshi barimo ba Messi Iradukunda Pascal n'umutoza wafashe Lyon Sport cyane muri biriya bihe mu gushakisha impano cyashya ugeze muri Lyon Sport umwuka ibitekerezo umutima wawe kuri Lyon Sport waratunguwe wumvaga ibyo aribyo byose nk'umuntu uvuye deuxième division aragomba gutangira amakipe matoya hari wabyakiriye ute ngiye ukuntu nabyakiriye urumva ikipe ikomeye nk'iyi gushatse urumva ni ibintu byiza cyane ikipe twumvaga tukiri abana ikipe y'amateka ikipe y'ibikombe twumvaga ari byiza cyane kwigera muri rero byananshimishije cyane nubwo nyine abantu barambwira ati gukina biragoye
kukuru umwana we kujya mu makipe matoya ndababwira ati njye nzakura cyane Imana izanamfasha nyine nabigezeho Imana yaramfashije hanyuma kuri ya mbere ikubwira ngo turi abantu bo mu ikipe ya Lyon Sport turifuza ko waba umwe muri twe iyo kuri ya mbere wayakiriye ute mu mutima wumvishe yakozwe nande yakozwe nande mu mutima wumvishe umeze ute kuri ya mbere urumva barambiye baramamagaye umuntu wamamagaye ni SG Patrick niwe wamamagaye ambira nyine ko banchaka ko banchaka ara kuri office kuko nyumva na mfite ahantu nuruka uriya serie Kanamugire niwe wari udufite mu nshingano niwe rero watujyanye Fidele mu mwita serie bamwita Kanamugire Fidele serie reka reka ntabwo nabizi ko yitwa serie yitwa serie kabisa nibisha urumva bambwira ngo ngende kuri office ubwo ni president wa Heroes akaba na nyirayo urumva niwe watujyanye kuko niwe wari twe dufite mu masezerano ye niba dukoreye kontra ibintu byose turajyana ndasinya ko icyo gihe ngo nabyumvaga ntabwo numvishe uburyo nasinye ndavuga ati naramubajije se ibintu byarangiye koko cyangwa wenda bazantiza mu makipe mato bazantiza mu makipe mato arambwa ati ibintu byarangiye icara utuzi ukora imyitozo uratangirana na Rayon Sports byaranshimishije n'iryo joro mbanza narasinzire kabisa numvaga ari ibintu bitabaho gukinira ikipe nakuze mfana umuryango wanjye wakuze ukunda ni ibintu biba bishimishije cyane ubundi abakinnyi b'umupira w'amaguru bakunda kutawukurikirana cyane bufana bika ugasanga wakuze ufana Rayon Sports ariko ntiwayikurikiranaga ibyayo hari abakinnyi ba Rayon Sports ba kera wenda uvuga uti nkiri muto narayumvaga nkumva abakinnyi ari beza nkumva ndabakunze hariho bita Kalisa Kase kinaga hagati bita ramwataka umukongomani Bokota Alabama ni benshi kabisa nabo bamwereke Kevin nakuze mbareba bakuze mbareba njye kuri stade yakuze reba bamuhire kandi barahantu bafata Kevin nk'umwana kandi Roger yarakuze amureba nanjye rero ubona hano nanjye nakuze mfana wa Siri yungu dukora nanjye rwose mu bwanyu bwanjye naragufanaga so hanyuma Roger wamaze kugera mu ikipe ya Rayon Sports wasinya amasezerano ni iki cyagutunguye ku mwitozo wawe wa mbere ngo icyo bita hisabu imibare afite imyaka 23 sibyo kandi Kevin Muhire hamagawe bwa mbere mu ikipe y'igihugu mu myaka 10 ishize 2014 ubwo bivuga ko afite imyaka 13 uyu muhungu Kevin yakinaga mu ikipe y'igihugu yego Kuvuga rero yakuza mufana icyo cyo birumvikana kuko ndumva niba umuntu amaze imyaka 10 akina come on nta kuno utamufana so Roger imyitozo ya mbere y'ikipe ya Lyon Sports wasinye munsi wa mbere w'imyitozo uraje kuri iriya pitch yo mu Nzove iki kintu cya mbere cyagutunguye ikintu cyanunguye cya mbere ni ukubona abafana buzuye mu myitozo ni ikintu ngewe nabonye bwa mbere ubona abafana buzuye ubona kabisa ni ibintu bidasanzwe ni ibintu bwo bwa mbere nari mbonye abafana baza mu myitozo bangana kuriya nicyo kintu cyanunguye cyane umukinnyi wagutunguye mu myitozo umukinnyi wanunguye mu myitozo urwego rwe uko ameze nyine mu myitozo byose cyane ngewe buriya nabonaga umuntu Onana ibintu yakoraga kabisa nabonaga ko ari umukinnyi uri professionnel ugeze muri Rayon Sports mukoze campaign yo gushaka igikombe cya championnat ntabwo bikunze ariko mutwaye igikombe cy'amahoro ndagira ngo utwinjize muri Rayon Sports irimo itegura match ya apeli kuko niyo match ya nibwo niyo sezo yawe ya mbere muri Rayon Sports ufite imyaka 21 ugiye guhita ukina derby y'igihugu niba nabyita nka classico cyangwa derby cyangwa iki simbizi wari ufite ubwoba birumvikana ntago wabura kugira ubwoba mu gato ariko burya nyine iyo wageze mu kibuga ugatangira gukina baro ubwoba burashira nanjye urumva ni yari classico yanjye ya mbere nari mbanje muri ra twakinye super cup niyo yambye nari mbanje mu izindi najyaga mu nsimbura icyiciro cya kabiri wenda akaba aribwo njyamo akiyo niyo ya mbere kandi urumva habaye ikibazo ndimenya mu
turi kwishyushya nibwo nabimenye ko mbanzamo ntago nari mbizi nge nenze ko nyina nza kujya mu nsimbuye nyine uravuga kuri super coupe kuri super cup we niho isagera niyo match urumva na nabanjemo impamvu izindi nazivuze najyaga mu nsimbuye iyo yindi iyo ya super cup niyo nagiyemo mbanzamo kariko ku bintu nange nago nabiteganyaga urumva nka match ya mbere ya super cup ubukinye ukina na peri makipe akomeye urumva stade yuzuye irimo bafana iki ubanza kugira ubwoba ariko nge nago nagize ubwoba cyane habwe ikintu cyamfashije ba abakinyi bakuru bambwiye ati wumve ko ukina umupira wawe nk'abandi abakinyi bakuru nk'abandi ninde wakwegereye akakuganiriza iruvumbu iruvumbu buriya twaraganiraga cyane akangira inama byo ngomba gukosora ibintu nk'ibyo na bawojira barabose twaganiraga cyane wumve icyo Rayon Sports iba yaratakaje nitubabwira ngo equipe yabuze abakinnyi batanu batandatu babanza mu kibuga hari igihe uhituvuga ngo ah ngunezi ngo abandi ngo ntibabasimbura okay rekugerageze no kubasimbuza mu kibuga ariko si iyo dressing room talk iryo jambo kana mugire Roger akumva arivanye kuri Luvumbu arivanye kuri Ogera arivanye kuri abo bagenzi babo Abdul rwatujya intekereza ko nari ari muri yo class capitaine ugira ngo iryo jambo se ari buri bwigwe na Arsene mugenzi we aryumva cyo Rayon Sports yatakaje ikintu gikomeye muri isezo nimba abwira ngo igikombe cyagendeye aho mujye mu nyumba aragira ati Luvumbu aranyigira abo ba Luvumbu baranyigira rwatubyaye bambwiye ati kintu byusha byuza ari byukina kuko iyi ni match isanzwe nagiye mu ndakina kabisa iyo match yanagenze neza cyane turanatsinda bitatu tutwara igikombe bahita baguhana prime na prime urumva ni ibintu biba byumvikana n'abapere ugomba kuyihabwa ari mwana asinze ibitego byinshi ibitego byinshi ni derby yatworoheye cyane ni ibintu nishime cyane gukina match ya mbere nakinira Rayon Sports ikipe nyine y'amateka ikipe y'ibikombe nakina na Api nakoze numva ibintu nk'ibyo byaranshimishije cyane kabisa niyo derby yanshimishije ndavuga ati umupira buriya uraryoha cyane kwa nyine nizo vibes ziba ziri kuri stade byaranshimishije twinjiye muri iyi sezo mugowe no gutwara igikombe na kimwe ariko si cyo ngiye kukubazaho utojwe n'abatoza barenze batatu cyangwa bane buriya rukuntu umuntu yakongera akabagira bane kuko harimo Yamen Zerfani watangiranye sezo harimo Mohamed Wade wayigejejemo hagati wayifashemo hagati harimo iminsi nk'ingahe ya championnat twakinnye Mohamed Wade nawe adahari n'umutoza mushya ataraza ubwo umutoza akaba ari mujyanama afatanyije na n'uyu munya South Africa yitwa nde aya Bonga Lebitsa haza no kuza Julien Met ahari byarabagoye ni ibintu byatugoye cyane kuko urumva kugira abatoza barenga bane muri sezo ibintu biba bigoye n'umutoza nagaza nk'inyenga akora ibintu bye ni ibintu byaba bigoye nyine kuhita wiyadapta kuri buri mutoza ariko nyine ni ibintu bitagenze neza muri ra sezo ariko nyine twagerageje uko dushoboye nubwo sezo itagenze neza ariko twatanze ibyacu nubwo bitagenze neza buriya hari umwenda dufitiye abareyo kabisa ubwo yitatwaye igikombe nta kintu kiba cyabaye muri seje hari umwenda dufite kabisa tutarangije byapfiriye hese mwabuze iki kuko mwari mwatangiye mutsinda peri bitatu binagaragara ko ikipe iremereye mugeze kuri RNIT Terambere Fund ndabyibuka mutsinze Kiyovu bitatu finali mwari mwatangiye mukanga amarushanwa ya CAF mutsinzwe kuri penalty muri ku muryango w'amatsinda ubona bishoboka byapfiriye kugira ngo noneho mutakaze iyi mikino yose kugira naho mubuze ibikombe byombi ngiye icyo mbona ahantu byapfiriye ni abantu bagiye abantu bagiye urumva dukina super cup twe dufite ikipe ikomeye dufite abataka abo baruvumbu bawugira n'abandi urumva byatwafikise cyane kurumva kwita uri hamforusa kuko ntabwo byari bishoboka ko Rayon Sports igura abandi ngo ibasimbuze byaragoranye urumva gufata umuntu uvuye kuri benchi ngo azasimbure umuntu nka Ruvumbu ni ibintu biba bikomeye cyangwa bawugira kuko buriya ikintu cya mbere buriya ni match fitness rero gufata umuntu uvuye kuri benchi ukahita umuzana mu kibuga ni ikintu kiba gikomeye nuko yadapta biragorana ni icyo kintu twazize kubura nyine iyo stabilite y'imbere kubura babandi b'ababiteri badutsindiraga icyo kintu mbona cyabuze cyane ikindi ni icyo cyo guhindurana abatoza kuko urumva ntago
naguma muri stabilite cyane mu gihe guhinduranya urumva birabagora cyane uyu utangiye kumenya niyo mutoza undakagenda ufatisha wa wundi ibintu bikugora nge nuko mbigona nuko nawe wenda ni kibazo nibyo bibazo bibire nuko byagenze ariko ari ukushobora guhita avuga ati okay baragiye ariko ntabwo ikipe yose yari igiye abari basigaye mwagomba kuhasigara kigabo ni iki mwabuze rero abasigaye urumva nyine nicyo nandi kuvuga urumva abantu bagendaga nibo bakinaga uri kuri bench ntago yakinaga iminota 5 ajya avuga ati nanubwo babindeba uko byagenda kose hari abazakina hari abazabibazwa uri kumva rero akahita ava kuri bench akaza gakina wa muntu udamenyereye amarushanwa uje kumusaba gutsinda uje kumusaba gukina match zingahe 5 zikurikiranye ni ibintu biba bigoye kuko uri umukinnyi ubona ni match fitness udafite match ni ibintu biba bigoye kuba bituma usaba umusaruro nguze kuganira kunda nimero 26 cyangwa nta yakunda ahubwo wende barayimuhaye barayimuhati niyo wasanze kuko nge ndibuka ko sezo ya mbere yambaraga 11 aha naha sezo ya mbere yambaraga 11 ruvumba jaravuga ati cira birarura zana sezo ya mbere nambaraga 11 sezo ya kabiri nambaraga 26 rero kuno byagenze rero 26 niyo washakaga cyane niyo wasanze niyo nasabye kuri sezo ya kabiri Ruvumbu yaje aransaba ahambwira ati ngewe ndashaka iyo nimero 11 ndamubwira ati kuko numvaga nabirenze n'umukinnyi mukuru ndabaye ati nta kibazo ndayimuha ngiye bamitishamo nimero yo nafata ata 26 kuki niyo nkunda tu narayikunze kuko nabonaga mu zindi nimero ziri hejuru ya 30 nazikunda ndabaye ati kampate 26 hari ikindi hari igisobanuro yabifite nta gisobanuro kindi we ni nimero wabonye uravuga uti niyo yo niyo nyine navuze ati niyo ngomba gukinisha turi kumwe na Kanamugire Roger mu kiganiro cyacu cyitwa Rayon Time hano kuri Isango Star 91.5 ndetse ni 105.5 turaza gufata umwanya wo kwakira ibitekerezo byanyu wasiraraje babwire nimero bona birimo biragenda binaza na nimero za telefone bashobora kuza kuduhamagaraho turaza kuzakira hanyuma muri iyi sezo Rayon Sport ibuzemo ibikombe byombi bishobora gutera abantu umutima uvuga ngo abakinnyi bakiri bato kuko nicyo gitekerezo niyo ntego y'igiganiro cyacu yatumye tunagutumira uyu munsi abakinnyi bakiri bato ntibari ku rwego rwo gukinira Rayon Sport iyo bavuze abakinnyi bakiri bato hari igihe ubu hajemo bo ba Haji ba Arsene ba Roger n'abagenzi babo abo bantu barabeshya ntabwo Rayon Sport ikwiriye kuzana abakinnyi bakiri batoya oya abantu barabeshye ntabwo bari mukuri cyane okay kubera iki yuko mbyumva umukinnyi ukiri muto arafasha cyane kuko umukinnyi ukiri muto no Haji cyangwa njyewe ahari azigira kuri wa wundi ukomeye wa wundi ukomeye naza gukina mbona akakomeye koko nanjye nkajya kuri benchi hari ikintu nzamwigiraho ariko nyine nimbona yuko nanjye uwo muntu wazanye waturucije hanze nta kintu andusha urumva nta kintu uzabukoza azabahembwa menshi njyewe wenda ngavuga ati umuntu akina ndusha akina kubera ko wenda ari umunyamahanga ariko iyo uzanye umuntu ndusha ndavuga ati kanicare nige mvuga ati niba ari wenda ari majariwe mvuga ati ndajya hariya ngira ibyo mwigiraho kuko wenda hari ibyo ndusha hari ibyo nana mwigiraho hari n'ikintu yamfasha ndi mu kibuga nibyo ngibyo rero nibyo umuntu aba yigiraho uzana karite nziza umuntu azigiraho ariko nk'uwo mwana uwo mwana uzazana akicara akabona ko nyine uwo muntu uri gukina atamurusha ni ikibazo gikomeye ariko twebwe ngiye cyo mvuga abo bantu bavuga ngo abana nago bakenewe buriya mu Rwanda hari imana ariko ikibura ni icyizere tugirira icyizere nyine wumve ko natwe dushoboye ukumva nyine umunyamahanga araje kumva niba ugomba gukina kandi atanashoboye kandi umunyarwanda ashoboye nawe yayibyo yatanga icyo cyizere nicyo kibura kumva ko nyine tubata twizeye icyo kibazo kiba gihari narigize ubwoba ko agiye kuvuga ati ukazana nka majariwa kubona kandusha kandi ngiye murusha oya ukabona kwandusha nakwicara nkamwigiraho ariko iyo uzanye runaka naringiza ubwo ko agiye kuvuga nk'irindi zina ry'umuntu iyo uzanye runaka agiye mbibona ko murusha ni Kanamugire Roger turi kunyanga ni Karugose Ruben
Ese warabibonye ko yatangiye no kubona kora pour une équipe nationale cyane abantu bari kuri YouTube channel yacu babibonye ko thumbnail twakoresheje harimo ni photo yiyo mu ikipe y'igihugu ubwo ikipe y'igihugu ya yiteguraga kujya mu mikino ya gicuti yakinnye muri Madagascar bamugira icyizere yari kora ya mbere mu ikipe y'igihugu guess yego ko rwahamagarwa kwe kwa mbere byagenze gute muri camp y'ikipe y'igihugu abonye bimeze gute hari ibyo bagenzi bawe bakubwiraga basanzwe bakinira ikipe y'igihugu hari nibyo wagezeyo ukibonera urumva ugiye mu kipe cy'igihugu bwa mbere ngiye ikintu cyamfashije urumva naganiraga cyane na Muhire Kevin ubungira inama Kevin ni mukuru wanje ndamwubaha cyane kapiteni wanje ndamwubaha urumva niwe wangiye inama akambwira ati ugomba gukora gutya ibintu nibi bizagufasha nubwo nagize amahirwe yo gukomezanya n'abandi ariko ngiye hari ikintu byamfashije urumva guhamagarwa mu kipe cy'igihugu bwa mbere hari ikintu bigufasha bikagufasha no mu kariyeri yawe sinye nubwo ubwo nago nahamagawe ariko ndiye nzashyiramo imbaraga nzasubira yo ndabize n'ugukora cyane hamwe n'Imana izamfasha akaza n'ikindi kibazo cyo kwibaza iyi sezirangi ari wowe nimero gatandatu ya mbere mu ikipe ya Rayon Sport uri gukina uri umuntu uvuga ngo njyewe Roger I myself Roger ndu muntu witegwe gukinira ya gatandatu ku buryo wumva ko nta n'undi mukinyo gakwiye kuza kuri ya mwanya mu buryo urimo we vori wa mu mbaraga ufite ubushatsi uri kwibona ubushatsi wabwira club ngo mbagira inama mwareka kugura undi nimero gatandatu ku mwanya muri gupfusha ubusa nje nuko nabivuze nabivuze mu kanya nje nuza n'umunyamahanga undusha undusha nzicara mugira icyo mwigiraho ariko nuza na wa undi na udafite ikintu ndusha deka kumugira wa danje uzaburi gupfusha ubusa ngo umufosinge kujyamo kae nanjye ari cyo natanga ariko nk'uwo muntu ndusha uzagenda nicare mvuga ati umuntu akina ndusha reka nyimwigireho ariko nanjye nako bizatuma mvuga ngo ngende nicare nzakura cyane sinababwira ngo wenda ngo bareke kugura undi wa hatari nanjye ndashoboye nshobora kujya mu bankakina nuko nyine nagiye mu nkakina byose ni icyizere navugaga nyo cyo guha abanyarwanda bakatugira icyizere ariko nyine njyewe ikumbyumva ubunuza na wundi ukomeye na njyewe nzamwigiraho ariko nuza na wundi na udafite nyine icyandusha ubwo bareke dukompete ushoboye iyo logique urimo urayumva yego njyewe uwo muntu turi kuri leve imwe wiforcinga ko agomba kujyamo reka duhangane nandusha umukinisha isomo nizemo no kuvuga ngo ntacyo nabwira Rayon Sport imuzane cyangwa ibireke njye ndahari niza nundusha ntari cyaranige niza nutandusha ye guforosa nge tuzahangana paka mbonye umwanya wanjye turangije umwaka w'imikino Roger haba hari ni ikibazo nandikiwe n'umuvandimwe witwa Eric inshuti yanjye cyane muranaturanye dia no hari yazazini ya rwose anaturanye n'ibiro bya Rayon Sport tumusuhuze cyane Eric haba hari igihe Roger muri isezo waba waravuye mu kibuga Rayon Sport ibonye intsinzi ukumva wabigizemo uruhare jana ku ijana kwa kuntu uvuga ngo intsinzi irabonetse ariko mu babonye amanota ndi mu bambere kwa kuntu uvuga uti match yanjye nziza nibuka ya sezo yabihari icyo ni icyambere icyakabiri haba hari umunsi wavuye mu kibuga uvuga uti ikipe itakaje amanota ariko nabigizemo uruhare mu mbabarire bagenzi banjye ndabibona ko umunsi amanota yanjye atari menshi izo match nibuzibuka match nziza na match itaragenze neza muri uyu mwaka nizi ku giti cyawe Mache nziza izo nagize nziza zimunyishye ariko nk'imwe iziza kenshi izirusha zose nk'imwe niyo twakinye na Sunrise Nyagatare yaho niyo nakinye ndavuga ati kabisa aya manota tuyabonye tuyamerita kandi nakinye neza iyo match niba mu mutwe wanjye irimo neza niyo Arsenal yatsinze mu bitego bibiri yego habanjemo ndekwe niba mbyibuka neza cyangwa ndibeshye ndeko yarakenye nako iyo navuga yange ndekeye nabi ni match twakinye na APR ubujyo ne na yiteguyemo n'ubujyo nashaka gukinamo nagaruko nakinye match retour ejo muri dutsinda ibitego bibiri kubusa byapfiriye he ukuntu byapfiriye kwa urumva funguka tuganire umunsi wa nyuma twitegura APR koce yahinduye sisiteme azana sisiteme ya gatatu yo gukina aba defanseri batatu ubwo yari gatatu gatanu kabiri kuko Arsene na Bare bagomba kujya kuri atake yego voilà noneho yayizanye
kuri uwo mukino tuyiga kwa gatanu match iri kwa gatandatu kwa gatatu njewe uri kurumva uri mu myitozo ushobora kubikora neza ariko buri myitozo itandukanye na match urumva naga ari ibintu twakoze muri match ngo tubikore muri match 5 zikurikiye ngo turiho ko bimeze uyizanye kuri derby derby ikomeye match ikomeye ukeneye gufungura kugira ngo nawe ukine kuko yapere buriya nawe iyo utashatse kuyataka ugashaka kudefanda nayo nyine irafunguka igagukinisha icyo kibazo cyabaye urumva bahinduye systeme biratugura cyane muri match kuko urumva ni ibintu twize kwa gatanu dukira match kwa gatatu ni ibintu byatugoye cyane iyo match ndayibuka rwose ni vo sinakera bagusimbuje muri half time uya match nayo irangije ya pera ariko nago yange ndekeye kuko ndabyibutse iyo bamusimbuje muri half time ni ya super coupe iyo bakinye neza ahubwo iyi match yeje ubundi niyo yamugoye cyane y'ikinyi minota 90 ariko still abantu batabarake bavuga ati Roger iyi match ntabwo yari nziza yego nago yange ndekeye neza nuko ngiye nabishakaga urumva ni yari match capital nanye nshaka gukina ariko ko ngiye nabishakaga siko byagenze neza okay ukina gatandatu cyangwa umunani muri iyi sezo yose ninde mu perfect partner wabonye umukinyi iyo uri kuri gatandatu ushaka kaba ari ku munane mugahuza neza cyangwa wakinira umunane ariko gukenera gatandatu umuntu umwe muhagararanye kuko undi kenshi umusaza w'inshuti yawe niwe ubyita ngo bateganye babiri baringaniye babiri baringaniye ninde ubushaka kumuha muri kumwe biramutse bikunda ubundi ngiye ukuntu iyo nyine sisi ukuntu mba nshaka gukina njyenyine kuri gatandatu umuntu rero numvaga twakinaga tugahuza yari Kevin na Ruvumba kuko Kevin we afite imikino nyine cyo gukora aragufasha ndetse akanataka ngiye ibyo bintu byaramfashaga cyane iyo nyinye ndi ngenyine none na Kevin ugufasha na Ruvumbo urumva n'abantu baba bakubwira bimeze bitya uhagaze nabi hagarara gushya ibintu nk'ibyo n'abakinyi bakuru baba kugira inama uko ubukene uko bwije rero iyo nakinye na Kevin iyo nakinaga na Kevin na Ruvumba byabaga ari ibintu byiza cyane numvaga ari ibintu bishimishije mu burenganzira bwanjye wiza ku ngonga mushaka mugumane umupira ubwo mundekegezo yabyumvise neza rero modu wawe ni Rodri yego kabisa ni ibintu bitabyumvikana bitabyumvikana cyangwa ukunda Rodri cyangwa arabigutsindagi oya nkunda Rodri buryo akina kabisa akina neza cyane nge nahise mbyumva kariteze dore ikintu ugomba gukoraho rero mu mwaka uje ikintu aba nimero 6 bakina iyo style barigarutse abagomba kwitera mu izamu bya ige gukintu bita gutera matire cadre muri metero 30 bikoreho imyitozo kuko wagiye ubigerageza ariko ma on target ntiyaba menshi gutera mu izamu ntibyaba kenshi nayo ma occasion menshi yarayabonye muri season oya umuntu ukina iyo style babiri bamuhagaze imbere barimo bakina basatira iyo turi muri offense abo bakinnyi ko ari babiri muhire Kevin na Ruvumbu reka dufata urugero turimo turasatira most of the times bagomba kuba bayigiriye hafi ya box cyangwa banari muri box cyangwa se banari kuri box wowe ukwiriye kuba inyuma yabo ho gatoya metero nk'ebyiri uturutse kuri box barigarutse ubugomba kurasa umwambi Rodri yirwa atsinda ibyo bitego ako kantu gakoreho abari bakagutegereje hose zitaha iyo umuntu rero romodo wawe burari ibintu ugenda umwigiraho hari nibyo nafite ngenda mureberaho ngomba gukosora kugira ngo nanjye mbe umukinnyi ukomeye byose Imana izabimfashamo hari ibitekerezo ugiye gutangira gusoma dutangirire ahubwo tugende tureba nibyo abandi bagiye batwohereza kuko mfite byinshi ahangaha nanjye Shimwe Claude ati juri sahita kwandikira oya No kandi ubwo iyo Claude ukuntu yanditse ni njye wimajinye ko ari Claude ni kurudu bundi ati Roger kuntu yanditse Roger nabyo oya nakibazo nyina ati yitwa Wilson Kalisa ati Roger courage bro bizaza ndakubona nyuma y'iyi collab y'amavubu za bugenderwaho muri national hanyuma yitwa Bosco itekerezo cye nakibonye ngo ndimo ndagenda nshakisha none se Roger muri aba bahungu bagiriwe amahirwe yo gukinira Rayon Sport muri iyi sezo batari basanzwe babona umwanya ninde ureba ukavuga uti
anatuzidi yatanze byinshi kurusha ibyo twari tumwitezeho, yaradufashije cyane avuye kuri bench atarabonaga umwanya uhagije wo gukina, ariko ibyo yaduhaye byari ibyo kabisa, turamushimira. Navuga nk'abantu batatu, navuga Arisene, navuga Haji, na Petimis. Ni ibintu nyine ari nago urumva nago bebe badufite icyizere cyane, ariko nyine twabarikajije nubwo tutagize icyo tugeraho, ariko bakoze ibyo basabwaga, nuko bitagenze neza kubera amahirwe make, ariko nyine twakoresha uko bishoboye, twashyizemo imbaraga zose kabisa, kuko urumva twaricaga nk'abantu tukavuga ati niwe mwanya tubonye wo gukina tukadushyiremo imbaraga tukabiganiraho nk'abana, nubwo bitagenze neza ariko ngenda bashimira kabisa. Oya, ibyo mwagezeho hari benshi babibashimira. Hanyuma muri iyi group y'abakinnyi musozanyije sezon, ninde mukinnyi w'umunyabwo bakurusha abandi? Match ijya kugera ukabona yababayitse, ari kabone nubwo ashobora kwikina neza, ashobora kwikina neza ariko imbere ya match ukabona umutima we ntutuje, nta narahangayitse cyane, aratitira amaguru. Umukinnyi nawe. Okay, ninde uri fully confident uvuga uti ndabica batinze gusifura ngo duhangane? Kevin kabisa, umva abarita yavuga ati tugomba kubatsinda, tukabatsinda byinshi, ati bundi bari abaturusha umupira niko bavuga. niko bimeze Kevin no mu mutwe we yumva nta n'umuntu murusha umupira inyarugenge, ubu bwose waza umbwira iki? Hari abagenda bagushimira nka François Xavier ati mwaramutse kana mugenda musuhuje, ahageze nibura ni 60%, ariko niyongeremo imbaraga kandi ashyire hasi ibirenge kuko nibyo birangije abakinnyi bacu. Arabyumva nawe? Yego, yari ni inama ubwo. Ako akwakira na telefone? Gakeye. Nk'iyingiyi ni imwe rwose. Ndabivaho. Wo gucunga tayari ni benshi cyane ahubwo. Halo, yesi wasiri, mwaramutse neza? Umeze neza? Nangabo meze neza, na Kanamugire Roje. Nangabo ndamusuhuze, niyo tara yacu Kanamugire Roje kabisa, ndabasuhuze. Ok, ubwo ni umurenge Zirizaza Jean Bosco, ndi mu karere ka Bugesera. Hano mu murenge wa Mwogo mu kagari ka Rwunga rwose tuba twateretse ku Isango Star, turi kwiyumvira ikiganiro cyiza, tumviramo amakuru meza ava indani muri Rayon Sports. Ariko reka mbanze nshimire Kanamugire rwose, aduhaye ikiganiro cyiza kirimo ubutumwa, haba ku bakunzi ba Rayon Sports ndetse no ku batoza. Cyane cyane twumvise ko iriya mate ya APR kuyitakaza buriya twumvise aho byapfiriye. Ntabwo waba uri umutoza uje gukina derby, kandi si derby, burya amanota atatu yose aba ari atatu. Inguzane CSM ku wa gatanu, match iri ku wa gatandatu, urumva ibintu bakoreye mu myitozo nimba biri bukunde muri match, ntabwo wagira icyizere ijana ku ijana yuko biri bukunde. Byaragaragaraga rero yuko ari ibintu byabagoye cyane, natwe twari twarabibonye, ariko banashimiye Roze kabisa kuko amubwishije ukuri. Ok, urakoze cyane. Hanyuma ikintu namubwira, afite umupira mwinshi, kandi cyongeyeho afite imyaka mike, aracyafite kariyeri nyinshi mu maguru ye. Ebana nashyiremo imbaraga, ajye yigira ku bakinnyi bafite icyo bamurusha, ajye areba mate cyane z'iburayi, cyane cyane kuri bariya ba Rodiri akunda. Afite byinshi azabakuraho, kandi azabisangiza muri Rayon Sports, kandi bizagenda neza. Mubwira nti bahumure kabisa, tubari inyuma akunzi ba Rayon Sports, shampiyona y'umwaka utaha ni iyacu. Kugira ngo dushyire umucyo kuri aka kantu, ntabwo Roger yanenze umutoza. We yivuzeho ku giti cye nk'umuntu wagowe na match, anavuga impamvu yamugoye. Ntabwo Rayon Sports yatsinzwe kubera icyo kintu. Ibyo ngibyo ni ibintu biba hagati abatoza bagiye babikora, si igitangaza. Birashoboka cyane, kuko nka Pep Guardiola kuri finali ya Champions League batsindwa na Chelsea, igitego cya Kai Havertz, yakinishije KDB muri recuperation. Gundogan ahubwo niwe wari umukaseri we kuri uriya mukino, ariko KDB ari ku munani. Ni ibintu bijya bibaho cyane, bibaho rero iyo kipe yatsinzwe umutoza niwe ubibazwa, burya rwose umutoza niwe wa mbere ufata responsibility y'ikipe yatsinzwe. Ubwo reka turebe ikibazo se. Yitwa Jean Baptiste ati
Kamara ari hariye nandiya yari hariye kimubaza icyo ngicyo uyu muntu witwa Kanamugire ninde wizera cyane ari mwiza mukavuga ngo uyu muntu umutekano urahari inyuma yanjye uri umutoza wa Lyon Sport ninde wabanza njewe uko mbyumva bose nabazamu beza bafite kayite nyinde zitandukanye nuza nje nabanzamo Kadimu Kadimu kurumva buri umukinyi nubwo muri iminsi bitagenze neza turi gusoza shampiyona umukinyi agira miforume agusuka bari umuswa Kadimu ni umuhanga azi gukinisha amaguru na boro nyinshi hari nawe yagiye aturokora nubwo nyine bagiye bamukritika ngo hari imipira myinshi bamutsinze bitari ngombwa ariko ni umuzamu mwiza karitiri zabo ziratandukanye kuko urumva nanuza na Tamara afite kariteze nziza afite uburyo nyine afatamo baro ariko si mwiza ku maguru niho batandukaniye ni ukuvuga ngo wowe urusaba Lyon Sport ko isigarana umwe yaba ari Hadim Kuno tubazo tw'amatsiko nta kibazo abantu bareke kunungunika reka twitahire rero reka tugane ku musozo tugushimire cyane kuba waduhaye umwanya wawe Roger muri vacances yawe wakaba ari kuri n'umuryango wawe ariko waje kuganiriza abakunzi ba Lyon Sport turabigushimiye murakoze ngiye icyo navuga nyine no kubashimira ko mwanumiye murakoze cyane ikindi nyine ni bira by'umutoza navuze nti nivuze ku giti cyanjye uburyo uko byagenze uko iho match nyine itagenze neza navuze cyambangamiye hari n'abakinnyi bitwaye neza kuri iyo match bitewe n'iyo system yabyanashimishije neza ariko njyewe kuko nyine bitagenze neza sinaba mu system ijana ku ijana ariko ngiye si byagenze neza kubera system ariko hari n'abitwaye neza n'abakeje bakinye neza ya so wakoze cyane nawe Ruben Ngabo wakoze cyane wasiribwo nahesho ya yeah.